Nkuko nabibabwiye mu gutangira iki kiganiro tugiye kwibanda ku birebana n'umuhora wo hagati gusa reka mbanze nakire mugenzi wanjye Ruziga Emmanuel Masantura wiriwe Wiriwe neza wabye umeze neza ndashima Imana umeze neza cyane yego nabonye murimo gukangurira abantu cyane cyane ku bijyanye no kwizigamira ariko no gushora imari ku isoko ry'imari n'imigabane cyane cyane ku migabane icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane ntekereza ko ibyo byose nawe umaze gushyira yo menshi cyane niko bimeze uko umuntu abonye duke agenda yongeraho yego none tugiye kurebera hamwe ibikorwa by'umuhora wo hagati ikigo gishinzwe uyu umuhora cyangwa se kigenzura ibikorwa byawo dufitanye imikoranire by'umwihariko mu izingiro ry'ubukungu niyo mpamvu tubigarukaho kenshi tureba ibiteganyijwe none umuntu yakwibaza n'ibiki bikorwa mu rwego rwo koroshya ubuhahirane n'ubucuruzi kuri uyu muhora wo hagati urakoze cyane uyu muhora wo hagati hari ubwo tuvuga umuhora wo hagati ko ari igihu ari ikigo gihuriyeho n'ibihugu bya Uganda u Rwanda u Burundi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Tanzania ikozweho na kiriya cyambu cya Desa mu gasanga ntago bumvishije ambo central corridor wagira ngo umuhora wo hagati ntago bazi ko ari byo central corridor umuhora wo hagati rero nicyo nibyo tuba turimo kuvuga central corridor ikigo rero cya CCTTFA cyangwa central corridor transit transport facilitation agency nicyo kigo nubundi gisanzwe gikora ubuvugizi butuma habaho ubwikorezi bworoshye cyangwa koroshya ubwikorezi n'ubucuruzi ku muhora wo hagati umuhora wo hagati ni ukora ku cyambu cya Dar es Salaam n'ibindi byambu bishamikiye mu gihugu cya Tanzania ugahuzwa rero ugahuza ibyo bihugu bitandukanye bikoresha uwo muhora wo hagati mu bijyanye n'ubwikorezi bw'ibicuruzwa yaba kugenda cyangwa kugaruka bijya kure mu mpande zitandukanye z'isi hifashishijwe amazi ariko uyu muhora wa gaturimo ibikorwa bitandukanye nikorwa remezo bitandukanye bigenda bihurirwaho iki kigo rero cya Central Corridor nkuko wari ubibajije gikora iki gikora ubuvugizi kigafasha mu gushakisha amafaranga mu bafatanye bikorwa batandukanye bagafasha mu bijyanye no kumenyekana hashingiye cyane cyane ku bushakashatsi kumenyekana ibibazo cyangwa inzitizi zidashingiye ku mahoro n'izishingiye ku mahoro zishobora kuba zavanwaho zizitira cyangwa zibangamira ubucuruzi kuri uyu muhora wo hagati wo twari tumaze gukomozaho ushamikiweho n'ibyo bihugu twari tumaze kuvuga igihugu cya Tanzania cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo igihugu cy'u Burundi cy'u Rwanda ndetse na Uganda iyo rero tuvuze ngo Central Corridor ubwabyo bivuze umuhora wo hagati ariko icyo kigo cya CCTTFA cyangwa ikigo cya Central Corridor nkuko basanzwe bazwi n'ubundi ni ikigo kirimo abakozi batandukanye bo muri baturuka muri ibi bihugu nubwo ngo nk'ubu uyu munsi gikuriwe n'umuntu witwa Captain Dukundane Dieudonné hanyuma akaba ariyo n'umunyarwanda uyu witwa Emmanuel Rutagengwa n'umwe mu banyarwanda bari hariya bahagarariye u Rwanda muri kiriya kigo cya Central Corridor uyu niwe Captain Dukundane Dieudonné ubu nonaha iya nama y'ubutegetsi kuriwe n'umunyarwanda akaba ari umunyamabanga uhoraho muri ministeri y'ibikorwa remezo bivuga ngo byibura u Rwanda rufitemo batari abakozi gusa hari n'ijambo kuba kubera ko inama ikuriwe n'umunyarwandakazi ukuri n'ubundi ariwe munyamabanga uhoraho muri ministeri y'ibikorwa remezo none igihe urabizi n'umwanzi w'ibyiza turi kugana ku musozo ko iminota iri kudusiga ariko wenda ikibazo cyanyuma umuntu yakubaza ibindi bihugu byose biri kuri uyu muhora wo hagati biri mu muryango w'Afurika y'Iburasirazuba uretse igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gusa nacyo cyasabye kuba cyakwinjira muri uyu muryango kiramutse kinjiyemo byakongera iki urakoze cyane turashingira ku mibare ifatika ibicuruzwa byo muri mu bihugu byo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba bya EAC ubwo nokuvuga ngo ibiri mu muhora wo hagati no ku muhora wa ruguru usanga byaragiye bizamuka cyangwa bikagenda bimanuka mu myaka itandukanye ariko dushingiye ku mibare muri rusange nko muri EAC urabona ko u Rwanda rusanzwe rwohereje nko mu myaka wa 2017 dufashe tukageranya na 2018 ubona ko u Rwanda rwohereje ibicuruzwa bifite agaciro ka miliyari zigera kuri 280 ibyo bicuruzwa uko bigenda bijya muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo hariho ikiguzi gishobora kuba ari kinini kubera ko batari mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ariko urebye baramutse bari mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba hari amahirwe menshi bashobora kuba bakungukiraho
cyane cyane mu bijyanye no kuba ibihugu biri mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba mu bihugu bya yase bifite ibyo bita protocols baba barasinye zibemerera kuba habaho urujya n'uruza rw'abantu nta visa urujya n'uruza rw'abantu urujya n'uruza rw'ibicuruzwa ku misoro ihuriweho ibyo bita harmonized taxation system bivuga ngo hakabaho nibyo namabwiriza ajyanye nibyo gukoresha ikoranabuhanga uyu munsi barimo gukoresha ibyo bita ngo ni electronic cargo tracking system basanzwe bihuriweho n'ibihugu byo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba byo mu muhora byo muri EAC Republika ya Demokarasi ya Kongo ishobora kuba yakungukiramo muri ayo masezerano ahuza ibyo bihugu byo muri EAC ukabona mu byukuri byoroheje bwa bucuruzi byafasha iki rero byafasha ubu bucuruzi bw'ibi bihugu byo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba kongera kurusha uko nonaha navuga ko DRC icuruzanya cyane n'Ubushinwa na Zambia iri muri SADC na Afrika y'Epfo iri nayo iri muri SADC ukabona ko ibyo muri EAC cyane cyane ibiri ku muhora wo hagati byakongera ibicuruzwa byabyo binyuza hano kuri uyu muhora wo hagati bijye muri Congo cyangwa bivayo urakoze cyane Masantura nanjye ndagushimiye ni naha rero dusoreje ikiganiro izingiro ry'ubukungu ndabashimiye cyane kuba mwabanye natwe gahunda zindi za televiziyo Rwanda zo zirakomeza kugira ibihe byiza